Kugeza kuri 21 cyangwa 25. Tukagira icyiciro gikurikira, cyo cyitwa junior aîné, ni abakuze kuva ku myaka 25 kugeza kuri 35. Tukagira abo twita master guide cyangwa chef guide cyangwa abayobozi bakuru. Abo rero nibo bambara nk'uku nambara. Abo nibo bayobora ibyo byiciro uko ari bibiri. Tukagira abavolontaire cyangwa abitangira icyiciro. Dore aba nibo b'abana ba mbere nababwiraga bo mu cyiciro cya mbere cya aventurier cyangwa abato, bakaba nabo bafite amashuri atandatu abagenga, harimo udutamba duto, harimo abazindutsi, abanyamuhati, abubatsi, abafasha n'abatwaramucyo. Gatatu harimo inshuti, aho tubana, abavumbuzi, ababimbuzi, abagenzi ndetse n'abayobozi. Akoze. Reka rero dukurikirane indahiro z'aba bavantire batoya, kuva ku bazindutsi kugeza ku bafasha. Abapathfinder. Turabato bishimye bumvira, twizeye inshuti yacu Yesu. Ubuzima bwacu n'umugisha iyo tumurika nk'imuri, tubona ibyiza bidukikije biva mu kiganza cy'Umwami. Nitwamamaza ko ari Umuremyi, tuzishimira urukundo rwe. Kuba ubumvira, kuba imbonera, kuba umunyakuri, kuba umwizerwa. Amena. Bamumanura akaboko. Aba bana bamaze gutanga isezerano ndetse bamaze, nk'uko nagiye mbibabwira, aya mashuri bagiye gutangira, mwabonye ko harimo abafite imyaka 4, 5, 6, 7, 8 kugeza ku 9. Abangaba nibo bagiye gutangira muri aya mashuri kugira ngo batangire kwiga ibyo bamaze kurahira. Niba mubarangije, reka bahagarare gutanga kwakira isezerano. Pathfinder ni mujye imbere. Mwebwe muri makuru rero murakoze. Amazina yawe? Kubw'ubuntu bw'Imana nzajya mba n'umunyakuri, nzajya nkurikiza amategeko agenga urubyiruko rwacu. Furari kugera kuri uniform yose azayiza ku buyobozi bw'itorero, ufite ibishyuza uzayikoresha. Imyambaro ya jiya yambarwa ku matorero jiya no ku gihe akaba abitse mu adashaka kuyikoresha, ayituzanire nk'umwana. Gatete, tubonye mu mwanya ushize mwakiraga cyangwa se mwemeye kwakira indahiro z'abana bemeye kuza muri iki cyiciro cya jiya. Ese ibi bintu mwabipanze bate nk'abayobozi bubana n'abana umunsi ku munsi? Haracyarimo, navuga yuko hakirimo ubutinde ku bayobozi kubera ko n'ubwitabire kuko abana ntabwo bari kwitabira cyane kuko ari igihe cy'amashuri yatangiye. Urumva haracyarimo kugenda gukererwa cyane kugira ngo abana bamenye ndetse banasobanukirwe, ariko turi gushyiramo imbaraga kugira ngo abana babe benshi kandi baboneke. Kandi Rusororo dusanzwe n'undi dufite abana benshi, turifuza yuko bazamura ubumenyi ndetse bakarushaho no kugira gusobanukirwa ku bigiye birenzeho. Ibi rero twabikore kugira ngo n'abandi bagenzi babo babone, bagire umuhati wo kuzaboneka ndetse no kuboneka mu cyiciro cya jiya. Urakoze cyane mu ijambo rimwe uvuze kandi ryiza ryerekana ko jiya ya Rusororo igihari kandi iri gukora. Ahubwo bitewe n'ibihe turimo abantu bagiye basubira inyuma. Iki gikorwa twagikoze kugira ngo abantu babone ko jiya igihari, kandi hari abana bandi bakeneye kuza muri jiya, kuko urabona ko hari n'umujiya yene wifuje ko nawe yahita asezerana akinjira mu cyiciro. Biriya ni ibikugaragariza ko ahari abantu bagikunze icyiciro, nubwo turi mu gihe cy'ubuhunzi. Reka bari ko mbivuga muri ubwo buryo kubera ko urusengero rwacu twafunze, turi gusengeramo hano twatijwe, ariko ngira ngo uko tuzagenda twese dufatikanyije, uko nabivuze, ababyeyi bagashyira akabo bakabugwa kuki utambaye furare, kuki utagiye muri jiya, umuyobozi mukuru nawe akagira icyo akora, twese tugafatanya bizagenda neza. Kandi si uko ari aba bonyine bahari, ahubwo buri munsi impano zirazamuka, kandi iyo zizamutse tuba tugomba kubigaragariza abizera kugira ngo babone ko hari abandi bana, hari urundi rubyiruko rwifuza gufatanya na bagenzi babo. Ni ubuhe butumwa waha abantu bagiye kugukurikira, yuko uru ni urubuga rukurikirwa n'abantu hafi ku isi yose, baragukurikira kandi barakumva, ubwo wagira ubutumwa ubaha n'ishusho ya jiya ya Rusororo mu minsi iri imbere? Dusoza ubutumwa natanga ni uko jiya ya Rusororo ikora kandi ifite imbaraga. Mujya mubibona kenshi iyo twasohotse cyangwa twakoze ibitaramo, ni jiya ifite imbaraga. Ubutumwa natanga se n'aho ababyeyi n'abantu bose bakurikira iyi cano yanyu, ni uko buri muntu wese yashyiramo umuhati, kuko ibi dukora ntabwo ari byo twikorera, ahubwo ni umurimo twatumye, kuko abasore nitwe tuzarangiza ubutumwa bwiza twasigiwe na Kristo. Icyo nasaba rero buri muntu wese, uko buri muntu wese yagira uruhare, uko umusirikari iyo afite imbunda yitoza buri munsi atajya ku rugamba, agera agacika intege, imyitozo ikaba nkaho ari imfabusa. Ese muri gutegura iki? Nta event, nta kintu cyakongera kwereka abajiya ko Rusororo ihari kandi ifite imbaraga. Mu minsi yashize nabibajije umuyobozi ubana n'abana umunsi ku wundi, hari ubukwe bwabaye ubona abajiya barishimye, ibyo bintu barabinyotewe, babikorana ubwuzu. Ese muri uyu mwaka nta event yo gutangira umwaka nk'icyiciro cya jiya i Rusororo muri gutegura? Ya event turimo turayitegura hamwe n'ubuyobozi bw'itorero ndetse n'ubuyobozi bwa jiya. Ibyo birori birahari, tunishimira ko twasoje umwaka tukaba tugeze muri 2025 kugira ngo dukomezanye n'uwo mwaka dutangirana n'ibirori. Ni ukuvuga ngo twagize ikibazo cy'uko bafunze insengero, bisa nkaho abana bitewe n'ababyeyi babo yenda bacitse intege, ariko turimo turashiramo imbaraga mufatanyije n'ubuyobozi bwanjye bunyobora, ubuyobozi bwa jiya, kugira ngo tubashe kuba twashiramo imbaraga nyinshi cyane, noneho tubone n'uko abayobozi byose ibyo bagarutseho. Ibrahimu, nawe gira icyo usezeranya abana cyangwa se ubutumwa utanga ku bana uyoboye. Ya ubutumwa nabaha nkanye nka Captain with Training, ikintu nababwira, tekinike imbere, parade imbere, n'iyobokamana imbere. Kandi nkaba mbifuriza n'isabato nziza yahariwe urubyiruko, Imana ikomeze kubaha umugisha. Ikindi nakongeraho mbibutsa gukora like, comment.